ngo ikirinda umuntu akugiraho agira ubutware yakoranye n'abadayimoni baramwemera bari kumwe kuba gusukumiraho biroroshye ariko arabisukumira kurinde ni wa wundi n'ubundi inzu yikubuye nta mana irimo nta n'umuntu uhari nawe nta kimukingira afite. Wenda turagira ngo babajije cyangwa se n'abandi badukurikiye basobanukirwe kuko ibi bintu ntago byoroshye. Ni nka kwa kundi uba ufite imbwa ukayibwira uti fata ikagenda ikurikiye icyo yeretse. N'abadayimoni nuko biba bimeze cyane rwose kuko we najya kubikora si imitongero ashaka link iri buguhuze na amafaranga ni icyari bugukureho araza kubona sample yawe yego kugira ngo bibashe kugufata ariko hari gihe babyohereza cyenda biza bakohereza mu ruza za gucuragura agasanga bawo muri ruraka ati nta mbanje atura abadayimoni bakumuriro kandi n'umwuka w'Imana bakurinze ufite umwuka wera w'Imana ntago bikunda ntagahakanda bimugarukaho kandi abadayimoni bagarutse basigara barakaye kuki watwereje hatagibwa barashya kuko ubundi urumva biba bisaba ko ubundi nigeze ko hagiye ngumbwira uwo mugendana nkubwira uburi igihe cyose ufunguye imiryango barinjira kandi bakugirira nabi yego yes ubwo yego abo ni abadayimoni tugende ku bazimu rero abazimu automatically ni abantu bapfuye bava mu buzima bitwa abazimu abazimu batandukanye n'abantu bose bapfuye abapfuye bubaha Imana bemera Imana bari mu gituza cya Aburahamu abo ntibajya bagaruka gutera abantu ariko wa muntu wapfuye atubaha Imana adasenga kandi bapfa basakuza bavuga ibigambo byinshi cyane nubwo umubiri ujya mu butaka ariko umwuka wo kajya kubikirwa ahandi hantu abo rero nibo bitwa abadayimo cyangwa abazimu ariko bahita bakorana na Satani mu buryo bwihuse noneho ya dayimoni ikaza muri ya shusho ya wa muntu wawe yego bakagusanga mu rugo niyo mpamvu bavuga ngo yusigira utusambana n'umuntu w'iwanyu ntabwo ari wanyubwo ni dayimoni bayaje iri muri ya shusho ni hahandi urota ngo nabonye mama sura kandi amaze iminsi ine yaramaze igihe yarapfuye kandi ikiba kiriho n'iki yabaze kuba decompose mu minsi ntaba yarangiye ariko kugira ngo bakwatake bakwinjirire baraza mu isura y'umuntu uzi uvuga ndashimana arayisuwe na mama arayisuwe na papa kubyumva abapfuye bizera ntibajya gutera abantu ntago baba bazima iyo myuka ntibikunda kandi iyo tuvuga ngo nuko yabagiranye bazima na Kristo mu buryo bw'umwuka bari mu gituza cyangwa baratuje ubwo abazimu n'abadayimoni ni bamwe ntabwo ari bamwe umudayimoni n'abamarayika bavuye mu ijuru bacumuye umuzimu ni umuntu wapfuye ariko apfa tubashya Imana naho ubwo baza guhuza gute ndi dayimoni nyine ukorera muri babazimu nyine kuko bo nta mbaraga zo kugutera bafite uwapfuye nta mbaraga afite ko biriya tubwira ngo ikuzimu nta migambi nta kumenya wa mwuka rero wa muntu yaje yambaye cyane ko iyo turota tuba turi mu mwuka b'abadayimoni binjira muri wa mwuka wa muntu wagiye adakiranutse akagusanga mu rugo ari wo gusambanya ari wo kugaburira ari we mugenda ariyo mutwe ngo bajye bitondera inzozi zawe urabyumva neza yego cyane akabati n'ubakavuga ati hariho mushiki wapfuye nyogosenge wapfuye adashyingiwe niyo mpamvu wagumiwe hariho iki ngira ngo umuzimu naho bitandukanira umuzimu ntiyakwikoresha wenyine asaba ko n'abadayimoni bakora mu bapfumu bagakorera mu bantu baterekera n'ababandwa muri ya mihango itubahisha Imana bagendaga bakora yego kuko we nta mbaraga zo kugaruka afite ariko Satani wa mudayimoni yambara isura y'urya muntu uzi yego hanyuma rero kugira ngo ubarwanye cyangwa uri buze kutubitubwira tubanze kuko ibibazo abantu bafite bijya gusa byerekeranye kuri ibyo bintu runaka bitewe n'ibiganiro tumazemo iminsi abantu bageze amatsiko cyane bashaka kugira ibyo bamenya ubwo hari uwabajije umubyeyi ati njyewe mfite abakobwa n'abasore ariko se nk'umubyeyi nk'umuntu w'umubyeyi ufite abana nabyita ngo kira we yanditse ngo abagumiwe yakora iki ku babyeyi bafite abana bagumiwe cyangwa se batinze gushaka no gushakwa yakora iki ikintu cya mbere nk'uko nabisobanura muri iki gihe cyo kuko bakunda kudukurikira ubwo nyine n'abandi nabuze mbisobanura ko hari abantu ubwabo bamurikiwe nyabingi kabiri hari abantu bihuje n'imbaraga za kidayimoni ubwabo babirekera ku bantu ntabwo umwana babizi hakaba n'abantu bagizwe imbata n'ibyo bintu bavutse ari imbata zabo kuko urugero
tuvuge ufite umukozi mu rugo cyane aragukorera arahabyarira yego wa mwana yahabyariye aritwa uwawe wa mwana umwana asuba umukobwa tuvuge umuntu afashe asabye akazi wawe afite n'umwana arangije abyariye iwawe yego wa mwana abyaye aritwa uwawe oya ntago ari uwawe aritwa umwana w'iki umukozi ubwo n'umwana w'imbata ubwo nawe wabaye iki umukozi ni umukozi nawe n'imbata nyine avukanye umwuka w'ubugaragu ntabwo urimo kunyumva aho ngaho noneho ni ukuvuga ngo rero icyambere uwo mubyeyi cyangwa umugabo kubona umuhungu we adashaka umukobwa we adashaka mbere na mbere y'ibishinja we nakubwiye ko ubushize hari umuntu umva bitamurimo yego akumva yagize ubwenge ariko ngo reka mbaze niyigire n'ibindi siko twabibonye se ko buri wese ashobora kukubwira impamvu kandi ukazumva ati ntabwo bindimo uwo ni ikibazo uravuga ati ariko gihe ati hari umuntu nasetinze nkeneye mu gihe atabonetse ntibishoboka ntabwo bikunda kandi ugasanga uwo ufite izo ngeso yenda yarapfuye hano uzanabona haleluya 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 ubumwe bw'abera ministries buyobowe na Reverend Ntababazi Jean Baptiste aha amavuta akandagira amateka dushingiye ku mvugo y'ijambo ry'Imana rigaragara mu gitabo cyayo ibice 33 umurongo wa 14 kugera ku wa 16 hasobanura yuko Imana ivugira mu nzozi no mwiyerekwa rya nijoro abantu bashyizweyo bityo abaho umugambi wo gusobanura kugira ngo udatesha agaciro inzozi zawe nizo wowe ntaho uzatandukana n'imvugo y'Imana wizitesha agaciro wizisuzugura izigambiriye kukugirira nabi zishingiye kuri karande ufite n'Imana ibikubwira bisenye biveho ibishingiye mu kuri nabyo bisenga ukiranuke umwe bw'abera ministries buri muntu wese mu itorero rye abo wejejwe akorera nk'imirimo ariko duhurire mu gukiranuka no kubaka ahazaza hawe hashingiye ku nzozi zawe n'imitekerereze yawe n'ibikorwa byawe uruw'agaciro uriwe kandi uriwe n'Imana izubakiraho amateka adasanzwe umwe bw'abera ministries umuntu arisanzura akamenya yuko Imana iri mu ruhande rwe shalom shalom ku bumwe bw'abera ministries amavuta akandagira amateka ubuzima bugahinduka niho uri kutureba niho duherereye naho njye wumva nitwa Jerry abantu bose badukunda abantu batureba nimba ugeze hano ari ubwa mbere kirikaho kugira ngo ntukajye ucikanwa n'ibiganiro byacu bya buri munsi abantu bari mu Rwanda abantu bari hanze y'u Rwanda abantu bumva bakanavuga ururimi rw'ikinyarwanda mwumvise ko no mushumba ariko bigira uburyo bushyashya hari abantu bumva ikinyarwanda ariko harimo amagambo ikibonezamvugo gikomeye wenda niko navuga batabasha kubitahura cyangwa se kubyumva neza turi kwiga uburyo hajyaho subtitles zigafasha n'abantu nyine bumva izindi ndimi yaba icyongereza cyangwa igifaransa ibintu bikagenda neza kurushaho Seeds of Joy nabo barahabaye cyane gahunda irakomeje hanyuma 26 tariki 26 z'uku kwezi haratangira amasengesho bahaye yo mutwe cyangwa se intego igira iti ntubyambukane n'ibiki utazambukana tuzabyumva mu masengesho mushumba ndagusoje cyane waramutse urakoze cyane Imana nishimwe cyane kandi nawe Imana iguha umugisha uko uvuze nuko the Seeds of Joy irakomeje mu mvugo imwe ivuga ngo kura abana mu mirire mibi kandi ugira umuryango ushimisha ushyizaniye ibyishimo bivuze ngo wadutuma ariko ibyakubera byiza bikorere naho utuye yego rwose yego ntabwo hari ibintu byiza ariko aho utuye wabikoza umuntu umwe harya ninde wabajije Yesu n'abafarisayo dore ubundi harimo abantu badukurikira atari uko badukunze ahubwo bashaka kureba aho tuzasitara ahita akubwira ngo aha ngo none ko usitaye urabigenza ute ubwo Yesu yavugaga ati mugirire neza bagenzi banyu umwe mu bafarisayo aramubaza ngo mugenzi wanjye ninde amusubiza ngo iki ukuri hafi uyu nguyu muri kumwe niwe mugenzi wawe yego namubajije ngo bene so nyako baragushaka hanze arabwira ngo bene data n'amana abumva ijambo ry'Imana burya ibyiza ivuga butumwa ryiza kudutuma nabyo turabyemera ariko nawe byikorera iwawe yego ariko bikorere mu ibanga yego wibisakurisha yego bimenya ko wagaburiye umuntu yego ntabwo ari byiza ariko icyo umuntu abibye ntiyagira gute Sarura. hanyuma rero ku itariki 23
twe ntabwo twita abana bo ku muhanda ngo tuzasangira nabo hoya twifuza gutwara ibyishimo mu ngo z'abana n'ababyeyi yego turabyifuza nuko ese ugenda ukamugaburira ukamuha biswi na fanta no kumushyira umuceri azarya ku bunani no kuri noheri n'abavandimwe be nabo noneho n'utukweto n'utundi tuntu byiza bya bibi ibyiza ni ibyo ngibyo uvuze ukavuga uti noneho njye ntabwo mfite amafaranga bagurira inkweto ariko mfite n'ibihumbi runaka byagura bodaboda z'abana bose bari aho ntiwambiku reka tugira abo turemera pe yego nibyo cyane hanyuma rero amasinyisho ntubyambukane ni ibiki bazabyumva yego. mwitegure turimo turategura amasinyisho tuvuga kuri karande twigisha dusobanura inzozi ariko abantu bitegure yego mushumba rero hari ikiganiro twakoze ubwo twatangiraga iki cyumweru hari ku munsi wa kabiri w'iki cyumweru twavuzemo ibintu byinshi bikomeye ariko harimo abantu bagiye bavuga bati hari ibyo tudasobanukiwe ariko tugomba gusobanukirwa kuko nyine ni uguhora wiga icyo utasobanukiwe uragisobanukirwa kugira ngo ntikizongere kugutsinda cyangwa se umenye uko usenga bigende bitandukana mushumba uranyemerera ku bibazo by'abo bantu nyine tugende tunyuzamo amaso bikeya kuko umuntu kugira ngo abitoranye muri abo benshi ni uko mba mbona ko ikiganiro cyageze kure cyatanze uwo musaruro ariko hari n'abantu bakwiye gusobanukirwa ndagira ngo rero abantu bibajije ngo batandukanyirize abadayimoni ndetse n'abazimu murakoze cyane ngiye kubisubiramo kugira ngo cyagiye umunsi yari nka introduction twihuta yego ubundi icyo twita abadayimoni abadayimoni ni b'abamarayika baciwe mu ijuru ubwo satani yahubaga mu ijuru akaza mu isi ari naho Yesu yavuze ngo ubonye ishyano wasiwe kuko satani akumanukiye afite imbaraga bariya abadayimoni bashobora kwihindura umuntu ntiwanabimenya yego bashobora no gukorera mu bintu wambaye inyama n'amaraso bamwe babyaranye n'abantu bantuze mu itangiriro bisobanura yego rero nabo baciwe bagomeye Imana ariko baracibwa baza mu isi kubera rero kuko Imana abo yirukanye mu ijuru badutereye mu isi nuko n'ahandi bagombaga kujya kandi radiyo n'umwuka wera wo kubanesha yego noneho umuzimu ni iki umuzimu ni umuzima wakuwe mu buzima ni umuntu wapfuye yego ariko apfa atubashye Imana apfa ari mu mihango yarakuruwe n'abadayimoni bamukoreshaga amaze gupfa niwe witwa umuzimu yego noneho tutarinjira mu bazimu cyane tugaruke ku badayimoni ho gatoya abo bamarayika bafite uburyo bubiri bashobora kuba batagaragara ariko birashoboka yuko bakwiyambika umubiri cyane nanakubwira n'ibintu bajya banazamo barahari rwose bakambara umubiri cyangwa bakajya mu muntu bakamukoresha ibyo yari gukora akaba ari we ibyo dayimoni gukora akabikoresha umuntu akabikorera muri we ukabona umuntu arakoreshwa n'ibiki yego ukabona ibyo umuntu akora ntibisanzwe yes ukabona ni ibintu bitabaho rimwe na rimwe bakabona ni nk'abantu banasenga ntibanabisobanukirwa dayimoni agomba kwigaragaza bose babyaranye n'abarya bakobwa kubera iki banifurinizi barababonetse nubwo abantu bajya kubihengeka ngo n'abana bakwaye no kino please niryo bitondera ijambo icyo utazi gusobanura ukihorere yego hari n'igihe reka nguhe urugero rwumve ubanye n'umuntu abadayimoni buzuye burya ushakanye n'umugore ariko ushakanye n'umugore w'abadayimoni n'abana muzabyarana n'iki we aje gutyo umubona mu isura ariko si we rega abantu baragowe burya barashize abantu baragowe no kuvuga ngo urarebye urabengutswe urarambagije kumbe wabengutswe dayimoni cyane iri muri uwo muntu wese yurangije agukubisaho umuhoro akakwica harya bavuze iki dayimoni warateruye ijyana iwawe yarangije gukase hari uwo bakase ubugabo ariko barabuka bavanaho ngo ntazongere kubijyana ahantu mwese uwo muntu ko ntari bupfe se urumva ushatse umuntu ariko agiye gukata icyatsi icyo yakeneraga hari undi wabwiye umukecuru ngo mukecuru ngo utware umuhungu wawe umugabo wanjye yapfuye yari yakoze impanuka ibyo bintu biragenda urumva we ibi turimo tuvuga ni imbaraga zo mu birere yego
ese ni wa muntu ukorana n'abadayimoni gute? Ni ukuvuga ngo yiyeguriye imbaraga zabo, arabandwa, Yego. araterekera, abyinjiramo, atanga nk'ibitambo, iwabo baramutanga bati umwana uzavuka tuzamuguhereza. Dayimoni. Uwo yamurikiwe abadayimoni. yego Ni ukuvuga ngo nunamushaka fizikali ni umuntu, ariko muri we muri we ikimurimo. ibikorwa bye mubizi. ubwo tubigereranye nk'uko nshobora kuba mfite telefone nawe ufite iyawe n'undi afite iye, ariko inyuma ziratandukanye. hari Samsung nyine zitandukanye mu bwoko bundi, ariko igituma ikora ntabwo ari uko isa. there is a sim card inside. Yego. Rero nawe ameze nka telefone zose, ko uzarebe ingingo y'amakuru se yandi, yego uzarebe ko amasimukadi batayaringaniza. yego Ibe iPhone, ibe Tekino, yego hari ukuntu udusimu batugira Dutoya. nta tunini. yego Vuga ngo urebye iyi telefone nta munyasimu nashyize, ntabwo wamenya ari kire ibiki. kuwayitunze rero. So rero iyo simukadi igereranywa n'izo mbaraga zigukoresha. yego Ariko the end cyakwiherezo, Yego. abadayimoni barangiza bakwishe, bakumugaje, cyangwa se binjiye mu bana bawe. yego Ko wakumvise ariko bakwishe, bakumugaje, bagusajije, cyangwa se binjiye mu bana bawe. baguhombeje, utaye agaciro, uvuye ku rwego wari urimo. Kuko burya Imana ntimanura. Abantu bagira banabireka ngo Imana yamukubise. Nta muntu Imana igikubita abantu. Ubwo ni dayimoni ugusekura, Imana ikakureka. kuki si kureka? Kuko n'ubundi wayiretse nayo. Ubwo ndetse nayo ndakuretse. Yego. Rega ni kimwe kuri kimwe. Unyubaha niwe nzuba. yego Ngo nkunda bankunda. Kandi abashaka mwete bazagira gute? Ya urumva ko twari dusobanuye nkuko wakoze urunyuguza rwa telefone, ariko urasanga ari zifite imbaraga no kugira ku iPhone. Yego. Ubu simukadi wabukora mukabujyana ahandi. cyane. Urimo urabyumva ariko byumva cyane. bivuze ngo uko simukadi wayimura muri telefone ntibijyange, yego ni nako dayimoni akorera mu muntu mu rwego arimo. mu rwego arimo. yego Banza ubyumve. mu rwego arimo. Nuvuga ngo Satani muri ukuntu akora ajyana n'urwego uhagazemo, aguhuza n'aba muri mu rwego rumwe, yego mugahangana aho ngaho. Mugahangana. So ugasanga niho ushobora gusiga akwicishije, agufungishije se, agushyize hasi, kimwe nuko wabona inshuti y'umusore mwabana mu buzima, yego akaza Satani mutumye kugira ngo atakuzamura, ahubwo agasubize hasi. kumanuye, agukuyeho inshuti, agukuyeho abantu, agukuyeho ubuzima, ugasigara nyine nta kintu usigara. n'akazi rega n'ibintu kandi agiye by'agaciro. noneho n'ikiza nakigukuyeho. yego Hakaba n'undi Imana yohereza kugira ngo ipromoting ibintu byawe. Yego. So urumva turimo tuvuga kuntu abadayimoni bakora. Yego. Sicyo bashaka Cyane rwose. Kuko bo ntago bakeneye ikiremwa muntu ko kigira amahoro. niyo gahunda yabo. Ni ukubaho babaye. Cya kabiri ni ukukujijishiriza mu byanditswe by'Imana kugira ngo urangare. Amubwo utari kugenda akishijwe ariko asanga se ko ntaho bitandukaniye. Yego. Amubwo utari ko kora gutyo utabarwa ati hoya, ati ntibakakubeshye. Buriya mu bintu byo muri iyi minsi bigaragara ko Satani yahinduye umuvuno wo kugira ngo abakristo babone umugisha n'abashumba babone umugisha. Ahindura umuvuno mu ijambo yagiye akoresha. yego Noneho n'ijambo ry'Imana bakarikora interpretation itariyo. yego Nk'urugero umuntu yagira nk'umukobwa ngo biravuze ngo nuko avuga ati mujye muhana ntimukimane. ntimukimane. Ati usuranye mu mpore iki. hanyuma muhora iki? Ariko ibyo asaba birasabwa koko. Undi akavuga ati bindi nuko byinshi ntabwo ushaka muje muri Rwanda hari nanze ko. Ari nanze kukubwira ariko nzi ko bihari. Yego. Nananze ko abantu bajye bakoresha kubikubwira ko by'ukuri Satani cyashaka no kukujijisha. Iki cya kabiri kuyobya direction, kuyobya icyerekezo cyawe ushaka kuganamo. ndetse rimwe akaza mu bantu b'abanyembaraga cyane cyangwa se abantu b'abanyabushobozi b'abanyempano, akavuga ati no, ati ibintu byavuzwe n'akanaka ntabwo nabura kubikora. Ariko kera si we wavuze, hari icyamu hari simukadi yamuvuye irekana umunara. Yego. Wowe ahubwo ikintu ubisuzumisha ni iki? Banze bazi ikintu watekereje, wabitse mu mutima, kikuriho. yego Kuki nge ndinjije ku buryo umuntu yandeturuna? yego So rero abo ni abadayimoni nuko bakora, abadayimoni. kuyobya direction yawe, kukushyira mu mubabaro udashira, Yego. no kugira ngo urinde urangiza ubuzima wihebye, noneho upfe winuba Imana, bityo utakaza ubugingo buhoraho.
ko burya bintu bimana bakanga Imana ntabwo bazasoza urugendo neza. yego Ko nta kindi badutera kutanyurwa no kutishima, ukagira kandi ukuntu ari abagome buri gihe bakwigisha kugerekaho abandi kosa. ntumve ko hari nawe ubwawe Ati atabakana kase ni kubikora ni runaka wagize wanshutse iki byose Yego. kuko hazamo n'ikintu cy'uburyarya no kubeshya Yego. kandi akakwereka ko ibintu ari bizima. Buriya ushobora kubona inzira itangiye ari nziza ariko imbere ari amaho cyane. ati witero utavunika cyane ko muri minsi ntabwo bashaka kuvunika. oya rwose nahoze mbaza umuntu umwe ariko se kumbwira ngo AI igufasha ikizame cyangwa agize bigufasha ikizame, none iyo ugeze mu ishuri naho bakubaza uhita ukora hati wandi ahubwo ndabyibagirwa, none wakoresheje ubwenge bwo gakafaya. Urumva hari ibintu badeni bakubuza kwite ugasa nk'umuntu utekerezwa n'abandi abantu tubategure. Mu minsi iri imbere nzabaganiriza ikiganiro kivuga ngo iyo ukoreshwa n'undi muntu ibimenyetso biranga ko ukoreshwa n'undi muntu. Hari igihe ushobora kuba hari umuntu agukoresha utabizi. So rero noneho ukarangiza ubuzima nabi mu rugo wihebye niko abadayimoni, ngira ngo twaba tuhashoje. njyewe ubwo tukiri ku Kandi badayimoni abadayimoni bo mastermind y'ibintu byose byo kwica, ngo ubakobibara ni satani ko nibo bakora ibyo bintu byose. Ko buriya satani ya deployings dayimoni w'ibihugu w'akagari kugera ku mudugudu, Kugeza no dayimoni ku- urwanya abacuruzi, urwanya abakora ibindi, urwanya abashomeri, dayimoni urwanya abakozi bo mu rugo, mvuga ngo buri domaine yose ya deployings kugira ngo umuntu avuga ngo sinejejwe nabyo. yego mushumba ukiri kuri control ya dayimoni, ese hari umuntu ufite ubafiteho ubutware ku buryo yabaterereza undi muntu, kuko tujya twumva Cyane, ngo ngo bamuterereje dayimoni, ngo bamuterereje ngo nyine Cyane. hari abantu babafiteho ubwo cyane rwose kuyo nanywanye nawe nkahura nawe inzu yawe ikubuye nta kintu wibitseho ahita basukumayo. Ariko ntabwo uri kubyumva buriya, ntabwo ndi kubyumva. ubundi umuntu wese yinjira mu rugi rukinguye. yego Niba nawe nta mbaraga z'Imana ufite, Yego. none se abohereza amahembe ntabafate biterwa n'iki? Ariko ihembe rije gasanga nta bukristo ufite yakubomora pe. Nuvuga ngo ikirinda umuntu akugiraho agira ubutware yakoranye n'abadayimoni, baramwemera bari kumwe. Yego. Kuba gusukumiraho biroroshye ariko arabisukumira kurinde. kurinde Ni wa wundi n'ubundi inzu yikubuye nta mana irimo nta n'umuntu uhari nawe nta kimukingira wenda afite. turagira ngo babajije cyangwa se n'abandi badukurikiye basobanukirwe, kuko ibi bintu ntago byoroshye. Ni nka kwa kundi uba ufite imbwa ukayibwira uti fata ikagenda ikurikiye icyo uyeretse. N'abadayimoni ni uko biba bimeze Cyane rwose, kuko we najya kubikora si imitongero, ashaka link iri buguhuze, ni amafaranga, ni icyo ari bugukureho, araza kubona sample yawe yego kugira ngo bibashe kugufata. Ariko hari igihe babyohereza cyenda biza bakoherezaho umurozi aza gucuragura agasanga iwawe umuriro uraka, ati ntaho mbajya aturiya turadayimoni baka umuriro kandi n'umwuka w'Imana wakurinze. Ufite umwuka wera w'Imana ntabwo bikunda, ntagahakanda bimugarukaho. Kandi abadayimoni bagarutse basigara barakaye kuki watwereje hatagibwa barashya. Kuko ubundi urumva biba bisaba ko ubundi nigeze ko hagiye ngumubwira uwo mugendana nkubwira uriwe igihe cyose ufunguye imiryango barinjira kandi bakugirira nabi. Yego. Yes. Ubwo yego abo ni abadayimoni. Tugende ku bazimu rero. Abazimu automatically ni abantu bapfuye bava mu buzima bitwa abazimu. Abazimu batandukanye n'abantu bose bapfuye. Abapfuye bubaha Imana bemera Imana bari mu gituza cya Aburahamu. Abo ntibajya bagaruka gutera abantu. Ariko wa muntu wapfuye atubaha Imana adasenga andi bapfa basakuza bavuga ibigambo byinshi cyane, nubwo umubiri ujya mu butaka ariko umwuka wo kajya kubikirwa ahandi hantu. Abo rero nibo bitwa abadayimo cyangwa abazimu, ariko bahita bakorana na Satani mu buryo bwihuse. Noneho ya dayimoni ikaza muri ya shusho ya wa muntu wawe. Yego. Bakagusanga mu rugo. Niyo mpamvu bavuga ngo yusubire utusambana n'umuntu w'iwanyu, ntabwo ari wanyu ngo ni dayimoni iba yaje iri muri ya shusho. Ni hahandi rota ngo nabonye mama sura kandi amaze iminsi ine yaramaze igihe yarapfuye, kandi ikiba kiriho niki yabaze kuba decompose mu minsi ntaba yarangiye. Ariko kugira ngo bakwatake bakwinjirire baraza mu isura y'umuntu uzi. Ndashima Imana arayisuwe na mama, arayisuwe na papa. Kubyumva abapfuye bizera ntibajya gutera abantu.
ntabwo baba bazima. iyo myuka ntibikunda. kandi iyo tuvuga ngo ni uko yabagiranye bazima na Kristo mu buryo bw'umwuka, bari mu gituza cyangwa baratuje. ubwo abazimu n'abadayimoni ni bamwe? ntabwo ari bamwe. umudayimoni ni abamarayika bavuye mu ijuru bacumuye. umuzimu ni umuntu wapfuye ariko apfa atubashye Imana. naho ubwo baza guhuza gute? ni dayimoni nyine ukorera muri ba bazimu nyine, kuko bo nta mbaraga zo kugutera bafite. uwapfuye nta mbaraga afite. ko Bibiliya tubwira ngo ikuzimu nta migambi nta kumenya. wa mwuka rero wa muntu yaje yambaye, cyane ko iyo turota tuba turi mu mwuka, b'abadayimoni binjira muri wa mwuka wa muntu wagiye adakiranutse, akagusanga mu rugo ari wo gusambanya, ari wo kugaburira, ari we mugendana. ariyo mutubwira ngo bajye bitondera inzozi zabo. urabyumva neza? akabati no bakavuga ati hariho mushiki wapfuye, nyogosenge wapfuye adashyingiwe, niyo mpamvu wagumiwe. hariho iki, ngira ngo umuzimu naho bitandukanira. umuzimu ntiyakwikoresha wenyine, asaba ko n'abadayimoni. abadayimoni bakora mu bapfumu, bagakorera he? mu bantu baterekera n'ababandwa muri ya mihango itubahisha Imana bagendaga bakora. kuko we nta mbaraga zo kugaruka afite. ariko Satani wa mudayimoni yambara isura y'urya muntu uzi. hanyuma rero kugira ngo ubarwanye cyangwa uri buze kutubitubwira, tubanze kuko ibibazo abantu bafite bijya gusa byerekeranye kuri ibyo bintu runaka, bitewe n'ibiganiro tumazemo iminsi. abantu bageze amatsiko cyane, bashaka kugira ibyo bamenya. ubwo hari uwabajije umubyeyi ati njyewe mfite abakobwa n'abasore, ariko se nk'umubyeyi, nk'umuntu w'umubyeyi ufite abana, nabyita ngo kira, we yanditse ngo uwagumiwe, abagumiwe yakora iki ku babyeyi bafite abana bagumiwe cyangwa se batinze gushaka no gushakwa? yakora iki? ikintu cya mbere nk'uko nabisobanura iki gihe cyo kuko bakunda kudukurikira, ubwo nyine n'abandi nabuze mbisobanura ko hari abantu ubwabo bamurikiwe nyabingi. kabiri, hari abantu bihuje n'imbaraga za kidayimoni ubwabo babirekera ku bantu, ntabwo umwana aba abizi. hakaba n'abantu bagizwe imbata n'ibyo bintu, bavutse ari imbata zabo. kuko nguha urugero, tuvuge ufite umukozi mu rugo cyane, aragukorera, arahabyarira. wa mwana yahabyariye aritwa uwawe? wa mwana umwana asuba umukobwa, tuvuge umuntu afashe asabye akazi iwawe, afite n'umwana arangije abyariye iwawe. wa mwana abyaye aritwa uwawe? ntabwo ari uwawe, aritwa umwana w'iki? umukozi. ubwo n'umwana w'imbata. ubwo nawe abaye iki? umukozi. ni umukozi nawe n'imbata nyine, avukanye umwuka w'ubugaragu. ntabwo urimo kunyumva aho ngaho. noneho rero ni ukuvuga ngo rero icya mbere, uwo mubyeyi cyangwa umugabo kubona umuhungu we adashaka, umukobwa we adashaka, mbere na mbere y'ibishinja we, nakubwiye ko ubushize hari umuntu umva bitamurimo, akumva yagize ubwenge, ariko reka mbaze niyigire n'ibindi. siko twabibonye se ko buri wese ashobora kukubwira impamvu kandi ukazumva. ati ntabwo bindimo, uwo ni ikibazo. uravuga ati ariko gihe ati hari umuntu nasetinze nkeneye, mu gihe atabonetse ntibishoboka. ntabwo bikunda. kandi ugasanga uwo ufite izo ngeso yenda yarapfuye, nta n'ubaho, hano uzanabona. hari uwambwiye umusore ati gihe ntabonye umuzungu sinzarongora. umuzungukazi. uvuga uruhe rurimi? ati nta na rumwe. ntisaba kuraje. ati niko Imana yavuze. kubera irari ryo gushaka umuzungu, hagiye hose nzaguha umuzungu. none amenyo yarinze kuva ahishinya, umuzungu sinzazabona. n'ubu ngubu twamwise umuhungu, ntawe ukivugana nawe. ni umuhungu, nyamara afite abakobwa bamukunda. noneho uwo aba yaramurikiwe abadayimoni na nyabingi imbere, akaba imbata, akaba ati akadisetinge gihe ntarabona inzu sinzarongo. ntabwo bikunda. waretse mukayifatanya se? urumva uwo muntu wa gatatu we bamugize imbata, nabikubwiye. kuriya batwaye imyenda ye, batwara ibintu bye, afite ukuntu bamuroze, bamushingira Satani. iyo agiye kurambagizwa ngo bamukunde, hahita haza dayimoni ati ntunkorere ku mugore. kumva abantu baragiye ntuzi iyo barengeye, ntuzi uko bigenze. rero umubyeyi yakora iki? icya mbere, banza umenya amakuru. icya kabiri, wijya kurwanya umwana ngo umutuge ngo sohokera mu nzu, ngo ndakwirukana, ngo wabuze no gutera inda. ntabwo ari byo. menya aho byapfiriye, numara kuhamenya ufata ingamba zo kubikemura bijyanye. niba ufite ikosa rivuge, niho uzi ibisekuru n'ibyabayemo, niho uzikora, cyangwa igisha uwo mwana. hari undi muntu wa nyuma ngiye kuvuga, we nta badayimoni bamuteye,
Yego. ntabwo yashyizeho n'imbaga ati ntabonye usi nzemera, nta nubwo ari n'imbata, ariko yabanye n'abantu babi. yego, ubwo urabijyanira rimwe, yabanye n'abantu babi bahora ingo nimbi, ntabwo ari ngombwa, bahora bavuga ibintu bibi gusa. ubwo ndumva twabijyanira na Mushumba kugira ngo bize kugenda neza, kuko ndumva bijya mu murongo umwe n'undi wabajije iki kintu nyine, ibimenyetso byagaragaza umuntu watambwe, wamurikiwe n'abadayimoni. nari nabivuze, nari nabwiye ko umuntu watambwe buri gihe iyo ibirori byegereje, yego, bihita birangira, atazi ngo bimeze bite. kandi umukobwa abishaka, umuhungu abishaka, ntumenye ikintu kibyishe. umuntu abura nk'uko ushobora kwibirwa network, wari wavugira kuri telefone aro bikarangira mutakibasha kumvikana, kandi mwese mwashakaga ari muri kuvuga. aro mwavuganaga, Yego. bikarangira mutumvikana, connection Network. iriho, mwana hanye urusinga muri kuvugana, Yego. ariko bikarangira mwese mwagize gute, mutavuganye. ubwo ikirere cy'abadayimoni gica connection, umubano wanyu wa mugabo yigira, wa mugore wigira, yuriya n'uwanjye. n'uwanjye. yego, ariko urugero mpanze rwa telefone urabwumva, n'abantu nk'uko bararwumva, tuba babijyana tuganira mu buryo bimeze neza, bw'umwuka uko bimeze. tuvugana neza, nuko ugasanga connection ntituzi uyikubye, Yego. ntituzi umuntu ari unaniwe, nese ubwirwa n'ikikaru, umuntu ntabwo muravugana akumva birikubye, ntibyikubye, kandi wajya kure ugasanga amayinite arimo aragenda, ariko ntimuri kumva, muri kumvikana. ngo nange mugiye kwitegura ku munsi wo gufata irembo, ku munsi wo gusenga, Yego. ku munsi wo gukora iki, ukabura umuntu aharengeye. hari n'abagera mu murenge agategereza umusore cyangwa agaheba. noneho rumwe watanzweho abadayimoni we, Yego. nta nubwo birinda kugera ku munsi wo kumvikana, ahubwo arasaba ati shaka uw'ibituza ntibihari, nshaka uw'amaboko ntibihari, mbega we atangira gusetinga imirongo akeneye. Yego. kandi akumva ari mukuri, nyine, ati ntabonye uriya geni mumubwire, ati mureke mbanze nirangirize kaminuza, yego, mureke mbanze nubake. ashyiraho impamvu zituma ababimubaza naho rero imbata yo Yego. nta n'uyibaza, ni ukuri. buriya hari abakobwa ageze imyaka 40 nta n'uramubaza ngo witwa nde. hari umusore ufite imyaka 40 atangira kubitekereza, umuriro ukaka mu maguru no mu mano no mu maso, akumva nta jambo avuna ryo kuvuga, muri make ntazi kwigondera inkumi, kandi na ubwo si we uwo icyo azakora bazamurambagiriza baguha igisasu, ko umuranga we azazana igisasu gisa nawe. ni nayo mpamvu uzabona umugore niyo mpamvu uzanabona umugore ashobora kubyara mu ngo enye zitandukanye, avaha arajyaho satani namurekuye ko ari imbata, ariko agiye kubyara arangije arahavuye, biranza bya ahandi, biranza bya abyaye abana n'amahara kungahe kwinshi, aho ubwo uwo muryango uzaba umeze gute, imiriro yamaze kuwatsa, wa mugabo byara hajyanye urugo akarwubaka ariko ntirurame kubera bya bindi. urimo urabyumva uwo nguwo, ndi kubyumva cyane, watanzweho iki igitambo, uwo nguwo wamaze kwitwa imbata, byarangiye ari mu bata n'abana. Mushumba, ibi bintu byose tuba tuvuga ku bantu bitwa abakirisitu bibamo, ahubwo se bitabayemo byabaye, kuko hari ingeso uvuze numva njya nzibonana no mu bantu. erega ibi bintu nkubwira bya mariage, ibi bintu nkubwira ibyo mbona nkubwira, niyo mpamvu nabwiye ngo ntabwo ari ibinyamubiri ngo ubitekereze, ni imbaraga z'umwijima. Yego. Ese kubona pasiteri ari mu rusengero atera haleluya, yego, yigisha abandi ngo yirinde, umwana we akubita ikinyendaraho, kuvuga uti muhindukire mu kiranuke, umwana akaba nk'urumogi, ari iwawa, ari mabusa afungira reba, kandi urasengera n'abandi, no kuvuga ngo wowe bakumuritse urabikora, ariko satani abona yenda ko imbaraga umaze kugerwa, abati reka mfatire ku bana be. Yego. bibigisebe, bega nawe beho utishimye icyasha, bakakurikirana ukayibona, umva neza ko ari mubi, ugashingira abandi, ariko we ntuzigere ushingira umwana n'umwe, uriho izo mbaraga zimeze ukunguku, cyangwa umuntu agakenyuka ugakora ibindi byose, ubwo ngira ngo ugenda bisobanuye. ubwo umwanzuro w'ibi byose, umwanzuro wabyo, ibi bintu biremereye abantu benshi, ariko umwanzuro wabyo abantu n'ibicare batekereza. harimo ababyeyi biremereye, harimo abasore n'inkumi biremereye,
harimo n'abashumba badatinyuka kubivuga wenda nimba batari bagera kuri Kristo simbizi, ariko uhora utubwira uti impano ziratandukanye ariko turashaka umuti. Reka buri ikintu cya mbere, umuti wa mbere ni ukuri. Ubundi mubaza akabazo gato, warabona muganga utanga itangazo ngo abarwayi muze mbavure? Oya. Bigenda biteze. Buriya nta n'ivuriro bamamaza, iryo bamamaje ntabwo riba rivura. Kuvuga ngo wowe wimenyaho uburwayi, ariko kumva ndarwaye. Hari umuntu wambwiye ati muri publicité zose nabonye sindabona publicité y'umunyu. Kiro kimara iminsi ngahe? Umunyu hari publicité yawo wari wabona? Uzanshakire publicité ya orange cyangwa citro, wari wayibona kuva baba? Ariko Sprite Coca zihora zisakuza, zifite rusaku. Sare ukuntu pineapple irimo iguruka, nawe yamamaza n'ivuriro suko, ahubwo umuntu yimenyaho uburwayi akumva ararwaye ariko ntazi icyo agize gute, icyo yakora, akagomba kajya kwa muganga. Yego, agahita kwakira. Iyo umugurutse ndaribwa banza gucyota pain killers, ubwo nibikiza ububabare. Ubundi batireka bakagukubita ikizame, bavoma bakura nk'amaraso, bagusaba ibindi, bakajya kura muri laboratoire kuko urwaye. Yamara kubona icyo urwaye akaguha umuti ujyanye n'icyo ugize gute urwaye. Ntabwo bahita bakwandikira umuti ako kanya batamenye icyo urwaye. Ibyo bishatse kuvuga iki rero? Banza wimenyeho indwara. Yego. Numara kwimenyaho indwara, sanga abanyembaraga babisengewe apana abantu bose. Yego. Narakubwiye ngo impano ziratandukanye. Noneho wowe ubaza uti bipfira hehe? Hari umuzaga ngo ati ati ntabwo ari karande ahubwo baratamba. Yego. Azatera ko ntabwo ari igitambo ahubwo uri posede ku bintu runaka. Cyangwa sibyo ahubwo wahuye n'abantu barakubeshya baguha amakuru atariyo. Yego. Burya n'abantu bakuba kubera amakuru atariyo, kandi amakuru atariyo ni ibihuha. Ibihuha ni ibyande, ni iby'abadayimoni. Ni iby'abadayimoni rata. Kumva ko bakwatatse baciye mu wundi muntu. Ngo urugo ni rubingo rurapfa ngo bazaguhitana, none se zose buzarasenye. Oya. Ingo z'iyi minsi ntarwo nzajyamo zose, se ni ikibazo. Oya, ahubwo twebwe umugabo utarabaye utaratambwe, akaba ataramurikiye abadayimoni, akaba atarabaye n'imbata. Iyo afite umugore utari mwiza aravuga ati iri ni igeno ryanjye, karabaye kagize gute, karabaye sindivorce, reka mpangane na kino kibazo. Iyo ari umugore nawe utaramurikiwe agashakana n'uwamurikiwe ibyo bintu, aravuga ati uyu mugabo namonye ubu ni igeno ryanjye, reka mpangane naryo. Kaburiya narakubwiye ngo divorce ni igisubizo cy'umunyantege nke ariko unaniwe. Arananiwe kandi ni n'umunyantege. Kandi abadivorce bo bumva baruhutse, ariko baruhije abana. Ariko ko nta yindi shuwa afite, urimo urankurikira ariko. So rero umuntu udafite utarabaye poza bati oya iri ni igeno ryanjye, reka nore ko uhita wikoramo icyo twita inarige. Ko niba ibyo mvuze abijyana hanze kuko sinzongera kuvuga. Ko divorce rimwe birashoboka, bishobora gushoboka. Ukagenda kabiri gatatu yewe imbata pe. Ni ikintu kitoroshye burya. Tujye twita ku cyo twita igeno. Yego. Ereka buriya yaravuze ngo nta kigore kizabura ikigabo cyacyo, nanjye wita buri kigore cyacyo. Kandi burya inkweto ziba zihuje nimero nizo wambara zukaberwa. Hari umuntu Imana iguha uko nta wundi muntu wakamushoboye, akaba ari we iterurika. Nta wundi wagashoboye uwo muntu. N'uwo nguwo bari kumwe. Afite ibyo nshoboye. Iyo utahawe n'izo mbaraga zikwirukaho, ubasha no kujera uwo muntu mu buryo bworoshye. Hanyuma icya gatatu cyo gusoza, nubwo tubivuga bakadutera mbega bakabitwara nabi, ibaze ko ujya kuraguza hari ibintu watwayeyo. Ibaze ujya kugambana umuntu agapfa hari ibintu watwayeyo. Ntabwo uri ubohoke udakoze nk'ibyo ngibyo. Wimbaza umubare, wimbaza iki, ahubwo shaka ukuntu wibohora. Yego. Rimwe urabyumva. Ndabyumva. Ibyo rero ukabikora bakakubohora kuko birashoboka gusohoka aho hantu. Ikintu ntenda kubeshya abantu, ngende bukubwiza ukuri. Niba uri umudamu byarakubayeho, icyo uri bukore ni ku nyungu z'abawe. Niba uri umugabo ni ku nyungu z'abawe, kuko already we winjiye mu kibazo utakizi, ariko rinda abawe. Kuki ushaka gusiga abana mu bibazo? Undi muntu
bakazasaza bariye isambu bayimaze bagaheregeta byose bakarangiza abana bagasigara ku musozi umusozi yego cyane pe ubundi wakagurishije agapanda ukagura kandi ariko uragushize ugashyize mu reka ngo ni ibyanjye nabo bazashaka ibyabo si ujye byumva se babivuga barabivuga ubusa niba ntacyo data yansigiye nzabwira iwanjye ngo yihahire rega buriya Jerry tuvugire ijambo dusoza umugabo mwiza n'umugore mwiza yego ntashimirwa ibyo ajyanye ashimirwa ibyo yasize kandi fondasiyo yo kubakira abana no kubasigira amahoro ingo nzima no kubakorera ibintu byiza hano kubaraga urubanza kwiyubaka ntabwo bizabagora yego uzaba ugiye usezeye nk'intwari bafite icyo baheraho wibavanga cyane kiri ibintu ukemura niba uruzura umubyeyi warabyaye abana b'impara kwinshi wipfa utavuze babwira bamenye amakuru icara ubagabanye ubabwira uti dore wowe fataha ntimuzatongane bana banjye babiri musangiye so aba ntimusangiye aha icyo kintu ukirangize nurangiza ukore testimony yawe kubwiza ukuri uvuga uti Suzana azafata ibyo bintu rero amabanga y'aba babyeyi ubona nubwo bajya mu nsengero ngo bagiye gusenga bafite amabanga menshi batajya batubwira niyo mpamvu rero n'intambara zidashira mu muryango batajya batubwira ugasanga harimo ikibazo mwarasenze mwafasha y'itatu mwafasha y'ibiri mwafasha ya 40 nta gihinduka kandi byakagombye gukemurwa n'iki umukecuru abatangarira ibyo muri yashyize nk'imiti ya gipagani yabiterekereye atababwiye wowe mu rupfu rwe akagenda atanazo bakaryana muri yasambu kandi wagombye gusiga ukiriyarinze ikintu cyose naho nizo mbaraga z'umubyeyi kuko jewe nasabye kugira ngo mbihinduke nkasoringa igisekuru cy'iwacu ariko nubaka icyanya kizaza nuvuga ngo icyo nako nuko nabimenye noneho kuri nge namaze kubigwamo ariko hari icyo narinda uwanjye ugasiga urangije ibintu tuwowe dore uko bizamera nuko muzirirwa mu Rwanda hanyuma ikindi kinini ntago ushaka isanduku y'ibihumbi 800 muzashyiremo ibihumbi mubonye bibonetse byose mbe ukasa nk'ukoze ibintu bigaragara yego hari ikintu cyakimbabaza buri gihe narigize imyaka 50 ningahe niba ari nine yego 50 ngira ngo kumana ubu tuvuge nkoze impanuka ndapfuye baze bahite banjyana mu Busanza ubwo ntago mbara rusororo urabyumva none nyiri inzu ahita yirukana abana n'umugore ko kubu nabyo abo guta ku musozi ibyo mujye mubitekereza kandi gutekereza kwiza bitera Imana kugira gukora tekereza ngo Mana ko shimye kabo waharabo wampaye njye amateka y'iwacu ntacyo yamare ariko nkanje ukunze umuryango Mana ni iki nagakoze nta sengesho Imana itumva hamwe nakubwiye ngo jya ugira amasengesho y'umwihariko yego ugira ibyo uyibwira ubiyibwiza ukuri wifuriza abana bawe ibyiza sorry wigeze kunkosora ngo ntago ari ukubwiza Imana ukuri ahubwo ni ukuyibwira ukuri rego kurira kwifite yego uko wowe uri iyo ukuri kwabira kuzi izi niba uyicenga cyangwa uvugisha ukuri akandi kantu nashaka kubwira buriya sa nkusoza ku mubyeyi ushaka kurwana ku ishyaka ry'abana yego wihora abana amakosa yawe hari ababyeyi bakunda guhora abana amakosa yabo amakosa y'ababyeyi bakayahora abana atari ko ni mama bundi iyo byarabakeye ntuzotubura amafaranga y'ishuri ngo ndakwiyamye agahita avuga ibigambo byinshi cyane no gerageza niba warakoze ibyaha ugakora ibintu byose jya uba responsable y'amakosa yawe witura abana umujinya sinya nabwiye kuza kwa papa niwe wijyanyeyo yego nari mpari ntabwo mvuze nshatse kuvuga nta ruhare umwana yagize yego kugira ngo avuge mu byo waciyemo so wintore ibyo waciyemo ahubwo ndinda kubyinjiramo ndemera hazaza hafite ibyiringiro nka minerivare wishyiraho ibitutsi ugura umwenda wintongera wintwara mu bapfumu winantwara no mu nsengero zawe ntanabishaka rindira mbyiyumvemo umuntu ugasanga umugore ati abana banjye mba gukizwa akabyuka bambika ibitambaro mu mutwe impamvu badakizwa narayimenye nuko bataretse ngo agakiza kiyizire muri bo reka da
n'aba bababwira gukizwa ntibakijijwe nabyo ndabivuga ndabizi nyine babona amatiku barimo nyine avuga ati yewe mwigendere mujye gusenga ubundi gukizwa ni ibintu umuntu kukikinga kubyiyumvamo akaba n'undi avuga ati imana ya mama rwose nanjye nzajya nyisenga ariko se reka da arabona papa afite muri turuwari akayoga afite n'utundi tudogoroni agatuka nyina aranakubise kandi mu kanya akabura amateraniro aravuga wapi ibyo bitambaro byanyu ndabijugunya nyuma rero ukakora igikorwa cyo gusanga umushumba akagusengera kandi si bose kereka babisigiwe nk'uko umuntu abahoka bikavamo nk'uko wagiye kubasobanura imana ibaho umugisha ndumva nibwira ko iminota yari iyo ngiyo nibyo ku cyumweru uko bimeze ariko abantu iki cyigisho bagitege gitega amatwi aka kantu rwose mbara ugashyire kuri punchline kavuga ngo iki cyigisho ntukupe utakirangije kugira ngo umenye ibyo urwana nabyo ni ukuhindukira turi muri ya ntego ivuga ngo ntubya mu kane yego murakoze ndagushimiye cyane mushumba